Hanyuma perezida, uyu munsi mwakinnye umukino wanyu nakita ko ari uwa kabiri, kandi ari journée ya gatanu. Mwari byagaragaye ko mwasezeye muri shampiyona. Ni iyihe mpamvu mwasezeye? Niki cyatumye mugaruka? Ngira ngo ikintu cya mbere cyatumye dusezera ni uko hari abafatanyabikorwa twe twagiranye amasezerano yo kugira ngo bazadufashe mu byo twe twumvikanye, rero ntibabasha kubishyira mu bikorwa, ari nabyo mwabonye ko habayeho forfait ebyiri zikurikiranye, biza kuba ngombwa ko twebwe nka ba nyiri ikipe, nk'abanyamuryango, twongera kureba uburyo twakwiyoruganiza kugira ngo ikipe ibashe gukomeza. Ubu impamvu mwagarutse nyamukuru, mwabiganiyeho cyangwa se wenda nuko ni kwa kwanga guseba? Twabiganiriyeho, tureba icyerekezo twe twafashe, tureba n'uburyo dushobora kugihindura kugira ngo ikipe ibe ishobore kuba yakomeza nk'uko muri iyi myaka yose ishize twagiye tubikora. Federasiyo mwaganiye iki, perezida? Federasiyo kuganira ni uko mu gusezera twaberetse ibibazo twari dufite, hanyuma mu kugaruka nanone tubereka uburyo bizakemuka. Nkumva rero yo icyo yagombaga gukora ni ukugira ngo itureke aba bana b'Abanyarwanda babashe gukina, kuko guhagarika abana nabyo byari ikindi kibazo, ari nayo mpamvu baje gufata umwanzuro baratwemera kugira ngo dukomeze. Mu mategeko y'irushanwa muri gukina, avuga ko iyo ikipe ibonye forfait eshatu ihita isezererwa mu irushanwa. Mumaze kubona forfait ebyiri, muri gutekereza iki? Hari uburyo muri gutekereza kuganira na federasiyo wenda kugira ngo uburyo zatewemo wenda bazikureho? Muri gupanga iki nka Esperance? Oya, uburyo zatewemo ubwo bwari bwo nta nubwo tubuhakana. Nahoze mbabwira ko uwo mufatanyabikorwa yadutengushye. Icyo twe tugomba gukora ni ukugira ngo hatabonekaho forfait ya gatatu ishobora gutuma tudakomeza irushanwa. Birashoboka? Birashoboka cyane. Imyaka tumaze muri football urayizi, ni uko hari habayeho ako kabazo, kandi iki gihe cyose twakinnye ntabwo ikipe yigeze igira ikibazo cyo kuba yagira amaforfait nk'aya ngaya. Mu buryo turimo gushyiraho rero, ndatekereza ko bitazongera. Perezida, ikipe ya Esperance byavugaga ko saison ishize yari yaguzwe na Tsinda Batsinda cyangwa yatijwe izina ku Tsinda Batsinda ikarikiniraho. Uyu mwaka Tsinda Batsinda ifata umwanzuro wo kujya mu cya gatatu guherayo. Twavuga ko ariho ikibazo cya mikoro cyavuye ya Esperance, kuba uyu munsi igaragara ko nta bushobozi? Ikibazo cya mikoro kirimo kandi ni koko biranagaragara, ariko mpereye kuri Tsinda Batsinde, twebwe kiriya gihe twe turimo gutegura abana, tuvuga ngo reka twongere duhere muri développement, tuzabakoreshe bamaze kugira aho bagera. Noneho Tsinda Batsinde iza kutugaragariza ko ifite abana ariko badafite aho bashobora gukina. Icyo gihe icyo twakoze ni uko twakoze iyo partenariat, iyo partnership, kugira ngo abana babo babone aho bakina. Icyo cyo ndumva cyararangiye, kinarangira neza, nabo babasha kuba bagira uburyo bakomeza mu rugendo rwabo. Kuri twebwe rero ikibazo cya mikoro kiriho nk'uko twabigaragaje, ariko ubu ngubu nyuma yo kubishyira mu maboko y'abandi bantu tuzi ko bazadufasha, tukabona ko bidashoboka, twahise twishakamo ubushobozi kugira ngo ikipe ibashe gukomeza, kandi turizera ko ubwo bushobozi buhari kandi ikipe itazongera kugira ikibazo. Impamvu ngaruka cyane cyane ku kibazo cy'ubushobozi, mufitemo ingendo zizajya i Rusizi, mufitemo ingendo zizajya za Nyagatare. Ni ingendo ubona ko ari ndende, kandi burya mu cyiciro cya kabiri tubona ko amakipe ahura n'ibibazo bya transport cyangwa se byo kugenda. Nk'ubuyobozi ni iki mwifuza nk'ishyirahamwe rikuriye iyi mikino cyangwa se iri rushanwa ryabafasha? Twebwe hari ikintu ushaka kubwira abantu: icyiciro cya kabiri nta muterankunga kigira, n'abantu babikora ni abantu babikora kubera ko babikunze. Ahubwo ngewe hari ikintu njya nibaza: ese niba abantu bahari bashaka kugira ngo bafashe abana b'Abanyarwanda bakine, hakaba nta nkunga ihari, kuki abantu babishoboye bumva ko bafite urwo rukundo rw'umupira badashobora kwegera bene nk'abo bantu kugira ngo babafashe, kugira ngo babashe kuba baba bagira aho bagera? Icyo ngiye nicyo njya nibaza, kuko twebwe tubikora nk'abantu babikunze kandi twafashije abana benshi. Mwumva rero nka federasiyo yakagombye kureba uburyo yashakisha umuterankunga cyangwa umufatanyabikorwa wayo ushobora gufasha deuxième division, kuko nk'uko mubibona deuxième division urabona ko ari ahantu harimo gukinirwa umupira hashobora gutanga icyizere cy'ejo hazaza. Ubwo bushobozi rero ni twebwe ubwacu tugomba kubwikuramo nk'amakipe, ariko n'umuryango wacu tubereye abamembazi. Nawe ukaba wagira uburyo budufasha nk'uko bafasha Première Division, natwe tukaba twabasha kubona indi nkunga iturutse ku ruhande, itaduturutsemo twebwe ubwacu, kuko nk'uko mubibona ibi bihe byose crise iri ahantu hose, no muri foot yanagezemo. Si natwe na Première Division mujya mubyumva, ahubwo turebe uburyo abantu bose bari muri iyi secteur y'umupira w'amaguru twatekereza ikintu kimwe gishobora gufasha, kikaza cyunganira amakipe mu bushobozi amakipe afite. Yego. Hanyuma perezida, hari ibiri kuvugwa hirya hano mu mupira, mu banyamupira, bivuga ko Ishimwe Jean Claude, twakunda kumwita Cucuri, yaba yashyize imigabane nawe muri Esperance, agiye kuba umunyamigabane cyangwa se umwe mu banyamuryango ba Esperance. Ayo makuru ameze ati? Bo umbaje ikibazo cyiza cyane. Cucuri ntabwo aje gushyira imigabane muri Esperance, ahubwo Cucuri ni umunyamuryango wa Esperance usanzwe ari umunyamuryango. Ababyifuza bazaze tunabibereke, ari no mu nyandiko zacu, ni umunyamuryango wacu. Kandi buriya Cucuri ajya gutangira arbitrage yatanzwe na Esperance, kuva akiri umwana ni umunyamuryango wa Esperance. Ni cya kintu rero nakubwiye ko hari abantu barimo kwishyira hamwe b'abanyamuryango bamaze kwiyubaka, bashaka kugira ngo ikipe ikomeze irangize irushanwa. Bivuze ngo hari ubushobozi runaka ashyira muri Esperance? Burahari, kimwe n'uko nanjye hari ubwo nshyiramo, kimwe n'uko n'undi hari ubwo yazanye azashyiramo. Dusoza, dusobanuye gato kuri statut ya Esperance. Hari abumva ko ari iya Donatien, ari ikipe y'umuntu ku giti cye, abandi bakumva ngo ni iy'abanyamuryango. Ubundi Esperance ibayeho ite kuri statut yayo? Esperance ni umuryango. Hari umuryango hakaba n'ikipe. Murabizi nk'uko Rayon Sport hari umuryango hakaba n'ikipe, natwe niyo statut tugenderaho. Ariko ubwo ni ikipe iyobowe na Donatien? Cyane cyane, birumvikana, kuko kuva na kera urabizi ko ari njye wabibagamo. Yego. Hanyuma perezida, dusoza, iri rushanwa cy'icyiciro cya kabiri uri kukibona gute? Forfait zigera ku 8 muri journée 5 ni ibintu mubona mumazemo igihe, mubona bizarangira gute amaherezo? Mu by'ukuri ikibazo kijyanye na forfait cyo nakubwira ko ari bwa bushobozi bwatangiye kugaragara ko ari bukeya. Nkizera ko wenda amakipe ubwayo yatangiye gufata stratégie nk'uko natwe twafashe iyo stratégie yo kugira ngo turwane turebe ko hari aho twagera, akaba yabasha kuba yakwiyubaka, izo forfait ntizikomeze. Ariko nibikomeza gutya, wa mugani ntabwo narenganya abantu b'ama ekipe, ni ikibazo kiri ku isi, kiri ahantu hose. Icyo gihe dushobora kureba uburyo umuntu yazagenda agishakira igisubizo, ariko ntabwo nagaya amakipe, ahubwo nagaya ababibona bakabibonamo ko ari uburyo bwo kugira ngo football yacu ipfe. Ariko ntabwo ari uburyo bwo kugira ngo football ipfe, ahubwo bo baba bakoze ibishoboka byose, ahubwo bikagera aho byanga. Ubutumwa mufitiye abakunzi ba Esperance bari baracitse intege cyangwa se baravuze ati ikipe yacu iragiye? Ndumva ubutumwa mfite ni uko twasaba ko abantu baza twegerana, tukareba uburyo dufashanya nk'uko kera twafashanyaga. Dufite abantu benshi bayikinnyemo, bagiye bakina mu makipe akomeye, dufite n'abandi baharerewe batakinnye mu makipe ariko basigaye bafite icyo bakora, dufite n'abantu ba Kimisagara, murabazi ko nabo bakundaga iyo kipe. Icyo dushaka ni ukugira ngo tuzirebe uko twazabahuza, tukongera tugasubira nk'uko twari tumeze mbere, ikipe ikitwa ko ari iy'abantu, noneho igarutse ari iy'abantu bashobora kuba bayifitiye urukundo mu buryo ubwo aribwo bwose. Murakoze cyane.